murakaza neza nshuti bakunzi ba cano yacu ubu ngubu turi mu cyaro hani mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba kubatahazi rwose ni hafi y'Ikivu wenda turaza kugira kanya tubereke Ikivu mu gakeya kugira ngo mubone ukuntu kano gace ari keza hari umwuka mwiza hari ikirere cyiza ariko nanone si ibyo gusa turagira ngo tubereke ukuntu batara ibitoki turahera ku gusarura ibitoki hanyuma tubitare kugira ngo bizavemo imineke yo gukoramo cyangwa se kwengamo umutobe ndetse nyuma yaho hakaba havamo n'urwagwa ku bakunda gahiye reka rero mbararikiye gukurikira iki kiganiro mubane natwe igihe cyose turakimaramo kugira ngo murebe uko gusarura ibitoki kugenda uko gutara ibitoki bigenda hanyuma kandi bakireba urubuga bwa mbere iyi channel yacu akaba ari ubwa mbere wigezeho nagira ngo murarikire gukanda subscribe ndetse ugakanda share na n'inzogera ya notification kugira ngo utazajya ugira ibiganiro byacu bigucika bakoze rero mubanira waruzi yuko urwagwa cyangwa se umutobe uva ku mineke mineke se waruzi igiti yeraho se waruzi insina se waruzi urutoki aha turi ni mu rutoki urutoki ni ishyamba ry'insina niko nabisobanura ubwo rero tugiye gushakamo igitoki cyeze kugira ngo ari cyo tuza gushyira hamwe n'ibindi twaciye mbere noneho tubitare igitoki nicyo bita bikayinja muziba muzibo uyu ni umuzibo kivamo n'umutobe mwiza cyane unavamo n'umutobe nk'uko batema igitoki iki gitoki rwose kirakuze iki cyo iki gifite ibiro nka bingahe iki gifite ibiro mirongo itatu ubu havamo nka litiro zingahe muri iki cyonyine iki bivamo litiro icumi z'umutobe kugira ngo ni wa mutobe twita umwikamire umuhama so rero twagiye tugiye gutara igitoki cyacu gikata gutya aba ari ukugira ngo iminsi yo gushya igabanye niba cyari guhira iminsi irindwi iyo gikase gisatuye kuriya bituma gihira iminsi itanu dukomeze rero Yeah.
Ashuri bito. Iki ni igikomere. Ubengeretse.
Niba wifuza kumenya uko abatara kinyarwanda, niba wifuza kumenya uko benga umutobe mu bitoki, niba wifuza kumenya uko benga cyangwa uko batara umutobe ukavamo inzoga cyangwa se divayi, uyu mugabo ndaza kubaha telefone ye kugira ngo mubashe kuba mwamuhamagara muzaze muri Rutsiro abigishe. Umugabo turi kumwe yitwa Jean d'Amour Harerimana, ni inzobere mu gutara ibitoki, mu kwenga imitobe, divayi, inzoga, bitewe n'uko wabivuga. Aba mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Gihango, akagari ka Ruhingo, umudugudu wa Gashara. Ndaza kubaha telefone, murayibona hano hasi muri desktop, uburyo mushobora kumuhamagara mukaza akabigisha cyangwa se mukaba mwamubaza ibyo mutabashije gusobanukirwa binyuze muri iyi video twaberetse, wenda ushobora kuba hari ibyo utasobanukiwe, ntiwabura kumubaza, wamubaza akagusobanurira. Ni umuntu mwiza. Nyuma yo gushyiramo bya bitoki byacu mu rwina, turongera tugashyiraho ibishara bikeya hejuru y'ibitoki mbere y'uko noneho dutangira gupfundikiza ya makoma y'icyatsi. Bahereho urabona ko bwa mbere twabanje kuyashyiramo buri koma ryarimo kuri kimwe cya kabiri cyaryo, ikindi gice cya kabiri tukaza kugipfundikiza hejuru. Ni ukuvuga ngo igice kimwe kikoma kiri hasi gisasiye ibitoki, ikindi gice kikoma kiri hejuru aho noneho gipfundikiza. Ubu ni uku nguku ukundi ko nababwiye mugimba niyemeje ko ngenda niga nanakora yo byose narabyiga kabiri navuka nta kintu azi cyangwa azi bikeya, ndakashaka kuberekana ko wenda umuntu aba azi bikeya, hari n'ubwo yaba azi byinshi ariko bitari ibyino. Ariko noneho ugenda ubaho, ugenda umenya ubumenyi bw'ino, ubumenyi bwaho wavuki rero ni umuco nyarwanda turimo kwiga muri aka gace, tukaba twibereye ku buryo bwo gutara ibitoki mu buryo bwa kinyarwanda gakondo y'abanyarwanda. None ubu tugiye gushyiraho itaka kugira ngo noneho ubushyuhe bugeremo imbere, kugira ngo n'imvura naho yagwa cyangwa se umuyaga ukaba wahuha ntibigire icyo bihungabanyaho bya bitoki byacu twataze mu rwina. Ugakoresha isuka, ugakoresha n'intoki, uramutse ufite n'igitiyo wagikoresha, ngo dukoresha byose kugira ngo ibintu byihute, ndetse tukagenda tunakoresha ibyo dufite hafi, gukoresha ibikoresho biboneka hafi. Nyuma yo gushyiraho itaka turakurikizaho ya makoma mabisi. Kubera iki utashyiraho ariya yamaze guhisha? Ntabwo yagira, ubwo imbaraga zayo zarashize, ntabwo afite ubushobozi. Imvura iguye se ihita yinjiramo? Ihita yasatura, ihita yinjiramo kuko ntabwo aba afite ibintu bimeze nk'ikintu nta mutaka, nta mutaka aba afite. Ngo amazi hari igitaka yinjiramo kereka ari byinshi cyane. Umuyaga rero uhushye ubasha kwinjira mu ntabo, kuko nta kizu kikiri.
Ubu noneho ko twamaze gushyiraho itaka tugiye gushyiraho ubu noneho n'ugushyiraho amakoma amakoma mabisi imbere na mbere kushyiraho ayaba nk'umutaka ni nk'umutaka urinda imvura nyirizina no kwa kundi imvura igwa amazi yayo ntamanuke mo hasi ngo yinjire mu butaka abe yanasatura ajye mu rwina niyo mpamvu tubanza gushyiraho amakoma mabisi tugakora umutaka Mwakoze cyane kubana natwe muri iki gice cya mbere kiri somo aho twarebeye hamwe uko basarura ibitoki uko bategura urwina ndetse n'uko batara ibitoki kugira ngo bizavemo imineke ubutaha rero mbararikiye kuzakurikira video yacu ya kabiri cyangwa se ikurikiraho aho tuzabereka uburyo noneho dutarura bya bitoki twataze mu rwina nuko tubyengamo umutobe ndetse tukaba twana hogeramo inzoga ariyo twita urwagwa cyangwa se divayi y'ibitoki nanone kandi nongeye kubasaba kugira ngo niba ari ubwa mbere mugeze kuri iyi channel yacu mu kande subscribe hanyuma kandi mu kande inzogera kugira ngo muzajye mubona notification ya video nshyashya dushyizeho nanone kandi ntimubure gusangiza video n'inshuti zanyu n'abavandimwe kugira ngo nabo babashe kunguka ubu bumenyi murakoze cyane nakagaruka.